wa Rubavu aho bari kugenda ku ntera y'ibirometero 216 aho kugeza ubu ngubu amakuru dufite nuko uyu mugabo Kudus Merhawi ari we warukomeje kuyobora kino gikorwa cyangwa se rino kano gace sinzi niba kuri technique bafite Jean Butoyi kugira ngo atubwire ese koko Kudus akomeje kuba Kudus Butoyi Sabiti ndakumva cyane aha watubwira mu byukuri update dufite cyangwa se amakuru ya nyuma twari dufite nuko Kudus yakomeje kuba Kudus Yego Kudus yakomeje kuba Kudus ariko icyo cyaje kugira ko bacyinjira mu kamera bamaze kwinjira mu kamera Kudus yarari kumwe n'uwitwa Taaramäe Rein wa direct energy bari kumwe n'uwitwa Badilatti Matteo wa Israel Cycling Academy na akwire ukine ekipe ya Interpro Cycling Academy ndetse na Contreras Pinzón Rodrigo wa Astana aba bose rero bacyinjira mu kamera bari bakiri kumwe ariko nkuko musangwe mubizi uyu musore Kudus ni umuhanga cyane ubwo rero hashize nk'iminota itatu bari mu gikundi kimwe bose ariko batangiye kujya abasiga uburyo rero ubu Kudus amakuru ngiye kubagezaho nuko uwari guhangana na nimero 73 Badilatti Matteo is wo muri Israel Cycling Academy amakuru yatumaze kumenya yabarushaga murushaga amasegonda 23 ariko hakaza kurikiweho na dosta nimero 41 Taaramäe Rein wa direct energy rero amakuru bimo mbagezaho hasigaye kilometero 15 uko batangiye kumanuka kugira ngo basese kare mu mujyi wa Rubavu uko twifashe kugeza ubu sabiti Butoyi rero ubwo umuntu yavuga ko ino etape ya Rubavu nako yamusanze yahuye Rubavu iza kuba decide cyangwa se abantu babiri ubwo niba atari Kudus ni nuno Badilatti uyu muswisi bo birashoboka cyane kuko nkurikije amakuru mfite mu kanya kuko n'umuntu wazana ku mwanya wa gatanu kugeza bamurushaga iminota 10 numunya etwa enote ngoro nuko mpango iye tape yuno munsi uno musore ku dusnara mo kaitwaye no kuvuga ngo arabaye ndera igaragara to dabe sibe kumenya agati n'uyu Badilatti Matteo wa Israel Cycling ariko mu minsi ishize nuko uyu Badilatti Matteo mu byukuri nabwo yazaga mu myanya ya mbere ariko akagace kudusnara mo kagatwaye mu byukuri mayoshon dagoye kugira ngo tubone ukuntu Naho Butoyi wavugaga Kudus umunya Eritrea ukinira ikipe ya Astana muri rusange ikipe ya Astana iryo zina ryakomeje kugaruka nakahe kazi wenda wakongera no kwibutsa abantu badukurikire muri aka kanya nakahe kazi ikipe ya Astana ikomeje gukora nka team usibye kumva ko ari Kudus gusa aba bagabo sinakubesha rwose na bagabo navuga ko ari abaprofesiyoneri cyane kuko iyo urebye baba bari kumwe cyane nk'uyu nimero 23 witwa Contreras Pinzón Rodrigo nawe yari ari muri icyo gikundi nakubwira gake abakinnyi bane batanu bari imbere nawe akinira Astana urabyumva ni ukuvuga ngo aba bagabo uno munsi baramutse bitwaye neza ni ukuvuga ni ikipe ikorera hamwe uno munsi baba bahaye intera igaragara kuko abakinnyi barimo bangana nabo n'abakinnyi ba Derko Marseille ubu muri abo bakinnyi batanu namwe mbakubwiramo ntabwo bagaragaramo urabyumva ntabwo bagaragaramo ni ukuvuga ngo uno munsi ikipe ya Astana uyu Contreras Pinzón na Drone Rodrigue baramutse bageze hano bari mu myanya 3-4-5 kimwe na Kudus mu by'ukuri biragaragara yuko baraba bitabaha intera igaragara ikipe ya Derko Marseille barimo bahangana kuko uzi ko muri classement rusange Astana yazaga ku mwanya wa mbere Derko ikaza ku mwanya wa kabiri ubwo rero ikibazo Derko irasubiye inyuma nkurikije uko bifashe Butoyi rero reka
turi kuvuga Tour du Rwanda ubwo umunyarwanda dukurikiye arashaka kumenya ese abacu bo byifashe bite kuko muri update zose twakomeje kuganiraho mu byukuri Joseph Areruya numwe mu banyarwanda ni na wenyine mu byukuri nubwo adakineye ikipe y'u Rwanda niwe munyarwanda uri imbere ku rutonde rusange ariko se abanyarwanda bacu bo byifashe bite turashaka kumenya kuko ntabwo amazina bari kugaruka mu duce twose bagiye bagendamo muri ino ntera hagati ya Huye ndetse na Rubavu yewe nabakurikiranye nanagerageje kujya njya inyuma yabo mu byukuri babasize cyane mukarere kangororo muziko ara karere gaterera cyane kuba muri ako karere ni ukuvuga ngo umuntu wese yirwanaga kuko bari batangiye kujya umwe wese agenda kugitike kuko bari batangiye gutandukana icyo gihe nakwibutse yuko umusore yitwa Rubegwa Jean Damascene ukiri ikipe y'u Rwanda niwe navugaga ko yazaga akurikiye abitwa ba Byukusenge Patrick wa Benediction akiri uwizeye Samuel ndetse na Munyaneza Adigie na Mugisha Samuel abari bona avuga ariko nabone baba bari ntago bari kumwe wasangaga umwe wese arimo yirukana yirwanaho ku gitike ahimba abo twaje gusanga mu byukuri navuga ko bari hamwe navuga yuko ni Ndayisenga Valence ndetse na Areruya abo nibo nasanze bari mu kandi ka group ariko ako ka group rano wagira nakitaga nkanga peloto ka kane cyangwa ka gatanu ubwo rero ni ukuvuga ngo babataye babaye intera igaragara kiretse nimba bamanuka batangiye kumanuka navuga yuko wenda bashobora kuba bagerageje wenda kuvanamo nibura na za ekare ariko icyo gihe rwose bari bamaze kuba intera kabiri mu kanya twakurikiranaga icyegerano cyawe ku bijyanye n'ejo bahaguruka mu mujyi wa Kigali uvuga ku bwitabire by'umwihariko muri kari gace ka Nyabugogo twabonye ejo Muhanga abantu bari buzuye Nyanza nuko ndetse by'umwihariko no mu karere ka Huye aho ino etapi y'ejo yagarukiye ubwitabire rero ku mihanda bimeze bite muri ino ntera hagati ya Rubavu hagati ya Huye ndetse na karere ka Rubavu by'umwihariko wenda muri kare gace kazangororero Mukamira ndetse unerekeza iyo ngiyo za Rubavu sabite nakubwiye ko ngo igare ryaratsinze igare ryamaze kugira izina mu banyarwanda kuko aho twakiye hose nakubwira yuko abaturage bari basesekaye ari benshi cyane mu mihanda njyewe icyanashimishije cyane sabiti ni ukubona abarimu bapoze ababo ugasanga klase zose zuzuye mu mihanda bari kumwe n'abarimu babo baje kureba igare gusa ukumva mu muhanda barimo baravuga ati ko tutabona abanyarwanda bariye ko tubona n'abanyamahanga icyo ni cyo kintu wenda navuga ko cyatumaga wenda abanyarwanda batishima ariko mu mihanda hose baruzuye ni benshi cyane beka rero wenda mu gihe mutaragera aho ngaho nanone umuntu yakwibaza ati se ikipe ya Delco Marseille province wahoze uvuga ko abakinnyi bayo batarimo kugaragara kuri muri no yaba muri échappé cyangwa se babakinnyi bagenda imbere y'abandi ndetse no mu gikundi cya mbere wavuze ko cyangwa se ya peloton ikipe itigize igaragara umuntu yakwibaza ati se kubera ko abantu batamenyereye ahantu haterera cyane cyane uko muri no etape kano gace kahuye ndetse na Rubavu hari ahantu henshi haterera umuntu yavuga ko ari cyo kintu gisobanura kutagaragara kwa kwino kipe bo sinamenye impamvu nyinshi sinanabishidikanyaho kuko nka Areruya Joseph ni umunyarwanda navuga yuko amenyereye kano gace kuki we atari muri abo bantu aho noneho nibaza wenda icyo ntekereza nuko aba bandi wenda bashobora kuba ari abaspecialiste cyane mu guterera ari nayo mpamvu wenda navuga ko banabarushije kuko ngiye kuyikubwira ntabwo bagaragara mu rutonde rw'abakinnyi batanu abo dusize inyuma muri kariya kanya icyo rero navuga nuko wenda sinzi mu guterera se birabagora cyangwa se icyo ntekereza nuko bano batanu ba mbere bashobora ko ari abahanga cyane mu guterera kuko ibindi byose Areruya yakagombye kuba ari muri bano batanu kuko ni umunyarwanda aramenyereye
Jean Mutwe rero reka tube tuguretseho akanya gato mbere yuko mugera kuri ligne d'arrivée cyangwa se kuri finish line kugira ngo utugezeho uko byifashe ubwo turaza kureba nanone ko tuba tureba na David Mugaragu nawe niba hari cyo adufitiye ubwo rero ukomeze ube hafi murakoze cyane murakoze cyane ni nawo mpamvu turinda Orero yari Jean Butoyi ukomeje kunyonga igare cyangwa se gukurikirana ino Tour du Rwanda 2019 kimwe na mugenzi wacu David Mugaragu ubwo na mashusho meza mukomeje gukurikirana yaba cameraman bacu yaba Eric Muhire ndetse na Eugene Ndayisaba twita Kadeza hano reka mbere yo gukomeza by'umwihariko hasigaye iminota mike cyane kugira ngo bagere kuri wa murongo wa nyuma cyangwa se kuri ya finish line rero tutaragera aho ngaho reka tubanze dufate akaruhuko turagaruka mukanya Allo Kongi rero twagarutse na Tour du Rwanda 2019 by'umwihariko aho turimo kuganira kuri kano gace cyangwa se intera hagati ya karere ka Huye bahagurutsemo muri kino gitondo ku birometero 216 ari nayo ntera ndende ya Tour du Rwanda kuva yabaho kuva yaba nirushanwa mpuzamahanga na gace rero gafitemo umwihariko wo kugera amakorosi menshi ariko kakagira n'uduce twinshi cyane turimo ahantu haterera ari naho hantu umuntu yavuga ko hagiye habaho ikinyuranyo ubu ngubu tuvugana update ya nyuma dufite amakuru ya nyuma nuko uyu munya Eritrea ufite umwambaro w'umuhondo Kudus Merhawi akaba ari we ukomeje kuza imbere y'abagenzi be sinzi niba ku murongo wa telefone dufite mugenzi wacu David Mugaragu David rero watubwira mu byukuri ibintu biri hafi neza gusobanuka mu kanya gato cyane waduhaho umwuka ndetse n'ishusho uko ibintu byifashe aho ngaho mbere uko amagare cyangwa se baba kinyi bari imbere bagera kuri uwo murongo abasiganwa binjiye mu birometero bya nyuma aho amakuru dufite nuko mereye kudusi wambaye mayojone ari we uri imbere akaba ari kumwe uno musore ukinira ikipe y'igihugu ya Israel bamwita Badilatti Matteo n'ubundi ajyana no ku murongo tuba dutegereje aba basiganwa babwira ko uyu Merhawi Kudus ubundi yatangiye atake ku kilometero cya 60 aho gusa ku kilometero cya 50 igikundi cyaje kumufata ariko batangiye barenze mu gace ka Bukamira uno musore Merhawi Kudus yongeye kubasiga aho tuvanye kuri ubu amakuru duheruka akaba uno musore Merhawi Kudus ari we uri imbere hano rero twa dutegereje kureba ese muri rusange Merhawi Kudus ku munsi w'ejo wageze uyu ari uwa mbere ese muri hano mu karere ka Weno ashobora kuza kugera ari uwa mbere yego rero ni ibintu bikomeye cyane kuko nyine ngo ni ekipe ya Astana ni ekipe murino turi mu 2019 ari ekipe ubundi yaje yitaba kuko ni ekipe ubundi isanzwe ikina amarushanwa yise ikaba ari na ekipe abantu benshi batinyaga urumva ngo ekipe ya Astana rero no muri isiganwa ryo kuva iwe kugera hano igihano i Rubavu ni ikipe yagiye yigaragaza cyane nyirango rero niyo mpamvu ni utwa mbere kudusi ashobora kuza kugera hano atwa ino etape nyirango ino etape ukuntu ari ndende yasabaga imbaraga muri kudusi aramuka yegukanye tuba tutayabatanye guca amarenga yuko uno musore ari ushobora kwegukana turu di Rwanda 2019 nyirango rero umugenzi wanjye Kadesaba abereka muri rusange uko hano abanyarubavu bakiriye ndetse ari na benshi biteze kuza kureba igare nyango turi kubona rero imodoka zatangiye kugera hano yaba za modoka zigenda imbere yisiganwa hejuru yashe mbere kudus Go!
kubita umushore Merhawi Kudus akirira ikipe ya Astana Protim yo muri Kazakhstan umushore kawe mu Eritrea akaba akurikiwe n'uno mushore wa Ubamita Etamale Lane akaba kina direct energy akaba ariyo ishe ku mwanya wa kabiri Rodrigo wa gatatu ninde yirango Rodrigo yaje ninde wa gatatu reka turebe wa gatatu reka turebe ninde Rwanda Ubamita uno ni umusore yambaye nimero 73 bakamwita Badilatti Matteo akaba akinira Israel Cycling Academy akaba ariwe uje kumwanya wa gatatu kumwanya kane ninde reka turebe ubona we ni umusore ijana na cumi n'imwe akaba ari Aguile Kaipa Hernán Ricardo akaba ari umunyakorombiya ukinira Interpro Cycling Academy akaba ariwe uje kumwanya wa kane ngira ngo ngabagabo rero abamaze kugera hano aba ni ndabona igikoni kitaratunguka rusange ok hanyuma rero yabo eti rero reka mukagira tujya gushaka tujya kuvugana n'umuntu ubaye uwa mbere hanyuma mwe mukomeze dushake Merhawi Kudus ubaye uwa mbere tujye tuve uko byageze muri rusange arakoze rero mugaragu David ukomeje kudukurikiranira uko byifashe mu karere ka Rubavu